ariko papa gisubi uru rugo ko turusangiye kuki imirimo yose muyimparira dore mvuye gutera intabire kandi ndananiwe pe ko ngiye gutora ibishyimbo ngashyira kuziko nti wabunyogereza abana Manuel na wakabayoza ari amasahani reka reka iyo mirimo si yabagabo rwose tegereza Karina ve ku ishuri nyamara iyo myumvire kwiye guhinduka babyeyi dutoza abana bacu abahungu n'abakobwa gusaranganya imirimo yo mu rugo kandi banaturebireho kuko kuyegeka ku bagore n'abakobwa gusa ari ukubavunisha bikadindiza iterambere ry'umuryango n'iry'igihugu muri rusange ubu butumwa mubugejejweho na ActionAid Rwanda ku bufatanye na UN Women.